Ikaze wowe ufashe uyu mwanya kugira ngo dukurikirane muri iyi gahunda ya menya nibi. Uyu munsi rero ikibazo gikomeye cyane twibazaho ni iki? Ibyishimo ni iki? Iyo uvuze ngo urishimye uba ubikomoye kuki? Umumaro w'ibyishimo ni uwuhe? Iyo tubuze ibyishimo se byo bigenda bite mu buzima bwacu? Ndanakwibutsa ko rero mu Baroma 14:17 nk'uko twahasomye havuga ngo ubwami bw'Imana si ubw'ibiryo n'ibyo kunywa, ahubwo ni ubw'amahoro no gukiranuka n'ibyishimo mu mwuka wera. Twavuze ku gukiranuka mu mwuka wera, tuvuga ku mahoro mu mwuka wera. Uyu munsi rero turi burebe ku byishimo. Reka uyu munsi rero dusangire ibintu bitanu biri budufashe kumenya no gusobanukirwa ibi byishimo n'umumaro wabyo mu buzima bwacu. Icya mbere, ese ibyishimo biva hehe? Ibyishimo ni iki? Ibyishimo ni ibyiyumviro byo mu mwuka bikomoka kandi bishingiye ku Mana. Muri Zaburi ya 16:11 uku niko havuga. Dawidi yaravuze ati, uzamenyesha inzira y'ubugingo, imbere yawe niho hari ibyishimo byuzuye. Mu kuboko kwawe kw'iburyo hari ibinezeza iteka ryose. Imbere y'Imana niho hari ibyishimo byuzuye. Ibyishimo rero ni ibyiyumviro biva mu bumana, biva ku Mana. Ibyishimo rero biva ku Mana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kuki dukenera kugira ibyishimo? Ni iki ibyishimo bitumarira mu buzima bwacu? Igisubizo rero kiroroshye. Nuko ibyishimo biduha imbaraga z'umwuka. Ibyishimo biva ku Mana kandi ibyo byishimo ni nabyo biduha imbaraga. Umva muri Nehemiya igice cya 8:10 ubwo Abisirayeli basomaga amategeko y'Imana barimo kugaruka muri Yerusalemu yari yarasenywe. Umva amagambo havuga. Maze arababwira ati, nimugende murye inyama z'ibinure, munywe ibiryohereye, mwohereze amafunguro abadafite icyo bahishiwe, kuko uyu munsi ari umunsi werejwe Uwiteka wacu. Kandi ntimugire agahinda, kuko kwishimana Uwiteka arizo ntege zanyu. Kwishimana Uwiteka arizo ntege zanyu. Ibyishimo bidutera imbaraga. Ibi byishimo rero bidutera imbaraga ni ibihe? Ni ibyishimo byuzuye bishingiye ku Mana. Iyo twishimana Uwiteka Kristo twamenye, ibyo bidutera imbaraga. Ibyo ni byo biduha imbaraga. Iyo rero wumva ucitse intege, icyo ukwiye kwirukankira ni ukwirukankira kureba Kristo wabambwe akazuka ku bwawe agupfiriye kugira ngo ubone ubugingo buhoraho. Warangiza gusobanukirwa ibyo bikagutera ibyishimo, ukishimana Kristo, ntiwumve ugize agahinda cyangwa ngo utinye kumuvuga. Uko kumwishimana rero niho imbaraga zawe ziri. Ubwo ibyo ngibyo biratanga n'igisubizo kibaza ngo kuki abizera Kristo no mu gihe cy'umubabaro no mu gihe cy'ibyago babaho nk'abafite ibyishimo? Ntago babaho nk'abafite ibyishimo, ahubwo bafite ibyishimo kuko bishimana Imana, biratana Kristo wapfuye akazuka. Umva amagambo Paulo yabwiye itorero ry'Abitesalonika mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 6. Aya niyo magambo yavuze. Namwe niko mwadukurikiye, mukurikiza n'umwami wacu, mumaze kwakira ijambo ry'Imana mu makuba menshi, mufite ibyishimo by'umwuka wera. Bari mu makuba ariko bakurikiza Paulo, bakurikira n'inzira ya Kristo, kuko na Paulo barakurikiye inzira ya Kristo. Ngo ariko ibyo bihe by'amakuba ubwo byari bibatuze, bari bafite ibyishimo. Ibyo byishimo byari ibyishimo by'umwuka wera. Ibuka neza rero ubwami bw'Imana n'ubw'amahoro no gukiranuka n'ibyishimo mu mwuka wera. Ibi byishimo rero tuvuga, twavuze ko biva ku Mana, ikindi tuvuze ko ari byo biduha imbaraga. Ni ibyishimo biterwa no kumenya ko Kristo ari kumwe nawe. Ni ibyishimo bidashingira ku biri kukubaho, ahubwo ni ibyishimo bishingira kuri Kristo uriho muri wowe. Icya gatatu nacyo ni icy'agaciro kandi cyane.
ibyishimo bitera ubuzima. Nimvuga ubuzima ndavuga ubuzima bw'ibigaragara, ubuzima bwa mubiri ndetse n'ubuzima mu mwuka. Iyo ufite ibyishimo, ibi ngibi bikomoka ku Mana, bigutera imbaraga, ariko si imbaraga gusa zo gukomeza ubaho, ahubwo ni ukubaho uri muzima, yaba mu mubiri ndetse no mu mwuka. Mu gitabo cy'Imigani igice cya 17 umurongo 22 havuga neza ngo umutima unezerewe ni umuti mwiza, ariko umutima ubabaye umutera konda. Umutima wuzuye ibyishimo, wuzuye umunezero, ni umuti ukiza, ni umuti urinda. Ariko umutima wuzuye umubabaro utera umuntu konda, kunanuka, guta ibiro, gupfa uhagaze. Navuze ko ari ubuzima bw'umwuka n'ubuzima bwa mubiri. Aha dusomye mu Migani twibanze ku buzima bwa mubiri. Umva rero ku buzima bw'umwuka. Muri Zaburi ya 51 ubwo Dawidi yihanaga imbere y'Imana nyuma yo gucumura ku Mana, kimwe mu bintu bikomeye asaba ku murongo wa 14 ni iki ngiki. Aravuga ngo unsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe, unkomereshe umutima wemera. Unsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe. Dawidi yari abizi neza ko gutakaza umunezero w'agakiza k'Imana ubupfuye mu buryo bw'umwuka. Agakiza ni ubuzima, ni ubugingo buhoraho, ni ubuzima butarangirana n'uyu munsi, ni ubuzima butarangirana na rusororo, ni ubuzima bw'uyu munsi n'ejo hazaza. Uyu munezero rero udukiza uyu munsi turi mu mubiri, kandi urimo n'agakiza k'ubuzima bw'ejo hazaza. Icya kane, umunezero cyangwa se ibyishimo bitandukanye no kwizihirwa. Kwizihirwa ni ibyiyumviro bya mubiri bishingira ku byo urimo kunyuramo, kandi ni ibyiyumviro bidahoraho. Iyo ufite ibirori urizihirwa, iyo wagize ubukwe ukizihirwa, iyo watsinze amashuri ukizihirwa, ariko ibyo ntibihoraho. Biraza ejo ugasanga byahinduye isura, cyangwa se byashize haje umubabaro. Umunezero, ibyishimo, ibi ni ibyiyumviro byo mu mwuka, twavuze ko biva ku Mana kandi bidahindurwa n'ibihe cyangwa se ibyo unyuramo. Ni ibyishimo, ni ibyiyumviro bishingira ku mibanire yawe n'Imana. Igihe ibi byishimo byaba byahindutse cyangwa se bisa naho byahungabanye, icyo gihe ntago bishingira ku byo urimo kunyuramo, ahubwo bishingira ku mibanire yawe n'Imana. Icya nyuma aricyo cya gatanu rero, ese ibi byishimo tubibona gute, kandi ni gute twabikomeza mu buryo bidahindagurika ngo bizarangire ejo byabaye nko kwizihirwa, bihindurwa n'ibyo tunyuramo. Mu Baroma 15 rero tuhakura igisubizo. Ku murongo wa 13 Pawulo aravuga ngo Imana nyiri ibyiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera, kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Umunezero n'amahoro tubiheshwa no kwizera. Kwizera Yesu Kristo. Iyo twizeye Yesu Kristo, icyo gihe ahinduka umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwacu. Icyo gihe duhabwa umunezero kuko tuba twakiriwe mu muryango w'ubwami bw'Imana, kandi ubwami bw'Imana si ibiryo n'ibyo kunywa, ahubwo ni ubwami bw'amahoro no gukiranuka ndetse n'ibyishimo mu mwuka wera. Pawulo rero abasabira aravuga ati Imana ibuzuza amahoro n'ibyishimo kubwo kwizera. Uko twizera Kristo, ntago tumwizera rimwe, ntago tumwizera umunsi umwe, tumwizera buri munsi. Uko tumwizera rero niko tumwishingikirizaho, kandi buka neza niwe soko y'ibyishimo, niwe soko y'ibyishimo, niwe soko y'imbaraga. Uko rero niko tubona ibyishimo, kandi bikaba ibyishimo bihoraho, ngo tubiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Ibuka neza ko no mu Bagalatiya 5:22 haravuga ngo ariko imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro. Iyo dufite umwuka wera
kandi uwo ngo turamuhabwa iyo twakiriye Kristo. Iyo atwuzuye tuba twuzuye ibyishimo. Uko rero niko wakira ibyishimo, kandi uko ni nakubaho ubuzima bwuzuye umunezero. Iyo ufite Kristo rwose uba ubonye umuryango ugukingukiye n'umugisha uje kuri wowe. Uwo mugisha ari wo byishimo. Ibyishimo rero biri mu mwuka wera. Abuzuye umwuka wera buzuye ibyo byishimo. Ibyo bintu bitatu rero ababifite mumenye ko mufite ibintu by'agaciro. Abari mu bwami bw'Imana mumenye ko mwahawe ibyo bintu bitatu: gukiranuka kw'Imana, amahoro ndetse n'ibyishimo mu mwuka wera. Niba utarakira Kristo, ndakwifuriza kumwakira uyu munsi rwose. Wihane, umwemere, umwakire nk'umukiza n'umucunguzi w'ubugingo bwawe. Umenye ko yapfuye ari wowe wapfiriye, ari ukugira ngo yishyure ikiguzi cy'ibyaha byawe, kugira ngo ejo utarimbuka, ahubwo uhabwe ubugingo buhoraho. Icyo ni cyo cyonyine bigusaba kugira ngo ubone agakiza kaze kazanye amahoro, kaza n'ubugingo buhoraho, kaza n'ibyishimo, kaza n'umwuka wera, kaza n'umucyo kakumurikire mu buzima bwawe. Kristo rero niwe soko y'ibyishimo. Niba utarakurikiranye ubutumwa ku bindi twavuze haruguru, genda ukurikirane ubutumwa, uklike kuri iyi video, irakujyana kuri link iriho ubundi butumwa. Kora subscribe niba utarakora subscribe. Amahoro y'Imana abane nawe, kandi usangize n'abandi ibyo wigiye aha. Naho ubutaha.